Shalom, Kristu Yesu akuzwe. Turi kuwa mbere tariki ya 23 kwezi kwa mbere 2023. Turahimbaza abatagatifu Ildefonsi na Emerenciana, abizihiza bazina babo mbifurije umunsi mwiza. Ndabifuriza kandi cyumweru gihire. Imana igendane nawe, ikomeze intambwe zawe, imishinga yawe, gahunda zawe zose, nyagasani azihe umugisha. Turacyakomeza kandi gusabira ubumwe bw'abakristo. Imana yaduhamagaye muri Yesu Kristo umwana wayo, natwe reka tubane neza, dukundane, n'icyo abantu batazi Kristo bazatumenyeraho ko turi abana b'Imana. Isomo rya mbere turisanga mu ibaruwa yandikiwe Abaheburayi umutwe wa 9 umurongo wa 15 n'umurongo wa 24 kugeza kuri 28. Bavandimwe, Kristo yabaye ishingiro ry'isezerano rishya kuko yapfiriye gukiza ibicumuro by'abari bakigengwa n'isezerano rya mbere, kandi ngo abatowe bazahabwa umurage w'iteka wabasezeranijwe. Koko Kristo ntiyinjiye mu ngoro yubatswe n'abantu yacaga amarenga y'ingoro y'ukuri, ahubwo yatashye mu ijuru ubwaryo kugira ngo aduhagararire ubu ngubu imbere y'Imana. Dufite umuvugizi. Kristo yaje ku isi, yamenye ibyacu byose kandi yadukunze bihebuje. Burya gukunda umuntu utamwegera, gukunda umuntu utamuvugisha, gukunda umuntu utamugaragariza urukundo, ntabwo ari ibintu biba bifatika. Kristo rero yashobaga kuvugira mu ijuru mu ijwi riranguruye ati, ndabakunda abantu banjye, ariko sibyo yakoze. Yaramanutse kugira ngo amenye ibyacu byose, narangiza bizamukane abishyira Imana umubyeyi wacu. Yazamukanye ibyawe rero, ibibazo byawe, agahinda kawe, ingorane zawe, ibyo wibaza bitafite ibisubizo, byose biri imbere y'Imana, kandi nta dosiye n'imwe atazi. Na ya madosiye wumva yari ibagiranye warayazi, na ya madosiye yawe yananiranye arayazi, ahubwo agenda yasubiza buhoro buhoro uko agenda areba ayihutirwa. Kristo ari imbere y'Imana, ntasinzira, ntahunyeza, ntiyibagirwa, ntarangara, kandi aduhagarariye neza. Kandi ntiyagombaga kwitamba ubwe inshuro nyinshi nk'uko umuherezabitambo mukuru yinjiranaga buri mwaka hatagatifu rwose amaraso ataraye. Iyo bibi byo, Kristo aba yaragombye kubabara inshuro nyinshi kuva isi kiremwa. Mu by'ukuri yahingutse rimwe rizima kugira ngo icyaha agihanagurishe igitambo cye. Yaratwuhagiye bavandimwe, kandi kubagirwa na Kristo ntabwo bigombera inshuro nyinshi. Igitambo cye kirahagije, kiruzuye, kirasendereye. Nk'uko kandi umuntu wese yagenewe gupfa rimwe rizima nyuma agacirwa urubanza, ni nako Kristo yatuweho igitambo rimwe rizima kugira ngo avaneho ibyaha by'abantu batabarika, nyuma akazaza ubwa kabiri bitagifite amahuriro n'icyaha, azaniye uburokorwe abamutegereje bose. Yaratubambiwe, yapfuye rimwe rizima, kandi azaje guca urubanza. Muvandimwe, ntuzatsindwe n'urubanza kuko watsinzwe n'urukundo rw'Imana wanze kwakira. Yesu yaradukunze, ariko ntago benshi turabyakira, ntago turabimenya, ntago turamenya agaciro k'urwo rukundo ruhanitse mu buzima bwacu. Ubuzima bwa Kristo yabudutangiye twese, atareba amahanga aya n'aya, datandukanya abantu, twese dufite agaciro imbere y'Imana. Wemeye rero ko iki gitambo kimuturirwaho, wemeye ko kimuhanaguraho ibyaha, n'ukuri arakira. Ariko nk'uko tubizi, hari abantu benshi bataramenya Kristo, hari n'abamuzi igice, hari n'abamumenya umunsi umwe
cyangwa amasaha make ariko byagera mu bindi akavuga ati oya ibi byo nyagasani oya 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 reba rero za oya wabwiye imana wabwiye Yesu aho wamuheje umukingurire muvandimwe n'ukunde Kristi gice n'ukuvuga ngo ibya gusaba byose ubikore muri ubikore kandi ubirekure ari ibintu tujye twanga kurekura kanga kurekura amateka yawe ukanga kurekura ibyaha runaka ukanga kurekura se ikintu Yesu arimo gusaba uti oya iki cyoya oya ihaho ndirwariza hakaba ahantu tukingura ugi tukabwira Yesu ngo oya ahaho ndirwariza aho rero imo wirwariza niwe ashaka cyane mwemerere mugendane turazirikana Zaburi ya 97 nimuririmbire Uhoraho indirimbo nshya kuko yakoze ibintu byagatangaza yakoze ibintu byagatangaza naho isomo rya kabiri ivanjiri turayisanga kwa Mariko mutwa gatatu umurongo wa 22 kugeza kuri 30 muri icyo gihe abigishamategeko bari bavuye i Yerusalemu baravugaga ngo yahanzweho na Belzebuli kandi ngo umutware wa roho mbi niwe yirukanisha roho mbi bavandimwe ntacyo batavuze kuri Yesu Yesu banze kumwemera ariko noneho bati yirukanisha shitani umutware wa mashitani Yesu wari intungane ufite ibitekerezo bitunganye Yesu wari mwiza Yesu wakundaga bose utarahezaga niwe bise kwakoreshwa na roho mbi ndetse n'umutware wa Belzebuli bavandimwe n'ukuri umuntu uri muri iyi si uwo ari we wese hari umunsi bazamuvuga nabi ibyo rwose nibizaguca intege buriya abantu baba bafite umwanya kandi itegeko ry'Imana si uko abantu bose bagukunda oya hagari ngombwa ko abantu bose bazagukunda aho gutegeko ry'Imana nuko wowe uzakunda abantu bose ukabyihatira niba rero waramenye Imana ntuzacibwe intege nuko abantu bose batagukunda aho uzacibwe intege n'imbaraga nkeya zawe zakubujije gukunda bose kunda niyo mutagatifu Augustine navuga ati kunda hasigaye ukore icyo ushaka ntawe yavuze ngo kundwa oya Yesu bamwise umusazi twarabyumvaga ejo wundi none bavuze ngo akoreshwa n'umutware wa roho mbi niwe yirukanisha roho mbi n'icyo atavuzwe ariko afite uko yabyitwayemo ari nabyo bigomba kukubera urugero ntugahora uzirikana amagambo mabi bakuvuzeho byuzirikane ibyanditswe bitagatifu uzirikane urukundo rw'Imana igukunda uzirikana amagambo ya Yesu nuko yabayeho bizaguha imbaraga zo kutirirwa utumutwe kubera ibyo abantu bavuze nuko Yesu abakoranyiriza iruhande rwe ababwirira mu migani ati se kibi yabasha ate kwirukana ingoma y'ibyayima amahari ntishobora gukomera n'umuryango wabyaye amahari nawo ntushobora gukomera niba rero se kibi yirwanya akicamo ibice ntaba gikomeye ake kaba kashobotse kandi nta muntu ushobora kwinjira mu nzu y'umunyamaboko ngo asahure ibintu bye atabanje kuboha uwo munyamaboko hanyuma ngo abone uko asahura inzu ye ndababwira ukuri abana b'abantu bazakizwa ibyaha byabo bakoze ndetse nibitutsi batutse Imana nyamara uzaba yaratutse roho mutagatifu ntabwo azagirirwa imbabazi bibaho bavandimwe imbabazi z'Imana ziratangwa ariko watutse roho mutagatifu ntazababarirwa kuko uyu nguyu yahakanye neza impuhwe z'Imana agafunga umuryango burundu maze akitiranya Imana n'abantu akitiranya ingabire y'Imana n'urukundo rusanzwe akibuza ibyiza by'ijuru yemerewe kandi akumva ko yikingiranye nyuma y'ijuru
akumva imwezi imana we ntizamugeraho worera zashinjwa igicumuro cye iteka Yesu yababwiye ibyo abitewe nuko bavugaga ngo yahanzweho na roho mbi abagombaga kumwemera banga kumwemera ku bushake bwabo bafunga umutwe umuntu yavuga ngo bashyiramo kode nyagasani ngwino dushyize kode twashyize mu buzima bwacu zikubuza kwinjira ngo dukize muvandimwe kingurira umukiza wawe agukize mwi akwiyereke rero kandi umugisha we uguhoreho urakabaho Oh, you're my